Ibisingizo by'Ukarisitiya. Nihasingizwe Imana, nihasingizwe izina ryayo ritagatifu, nihasingizwe Yezu Kirisitu, Imana rwose n'umuntu rwose, nihasingizwe izina rya Yezu, nihasingizwe umutima we mutagatifu, nihasingizwe amaraso ye matagatifu rwose, nihasingizwe Yezu Kirisitu mu isakaramentu ritagatifu ry'Ukarisitiya, nihasingizwe Roho Mutagatifu Muhoza, nihasingizwe Umubyeyi w'icyubahiro w'Imana Bikira Mariya Mutagatifu, nihasingizwe ubutasamanywe icyaha bwe butagatifu, nihasingizwe ijyanwa ryo mu ijuru ryamwimakaje, nihasingizwe izina rya Mariya Umubikira n'Umubyeyi, nihasingizwe Yozefu Mutagatifu umugabo we udahinyuka, nihasingizwe Imana mu bamarayika no mu batagatifu bayo.